Yamukunze atazi ibanga rye. Episode 2. Duherukana umukobwa Dania ari gushakisha umuhungu wacu Van, ariko ntiyamubona. Ariko ku rundi ruhande ni nabwo umukobwa ari koroherwa, ari gukira neza. Abaganga bahitamo kumusezerera, ababyeyi baramufata barataha. Ku rundi ruhande Van wacu, umusore muto muto w'imyaka 20, ni umukanishi, ni imfubyi, nta babyeyi agira, ntabwo azi aho avuka, nawe yisanze aho ngaho akiri umwana. Ari aho yibereye mu rugo, bosi we aramuhamagara: "Van, uri hehe? Ndagushaka ku kazi, hari imodoka bazanye muri aka kanya kandi ikenewe gukorwa." Van nawe aravuga ati: "Reka mpagere ndebe." Ahageze asanga ni ya modoka ya wa mukobwa yari yakoze impanuka, bamutegeka kuyikora. Van arayikora, ayisoje abwira bosi we ati: "Tuyikorere iki?" Aramubwira ati: "Nta yindi gahunda rero, imodoka ndabona ni ukuyijyana kuri polisi, polisi noneho yarangiza ikayirangisha." Van afata ya modoka arayijyana, ageze kuri polisi arababwira ati: "Ino modoka rero muyirangishe, ni umwana w'umukobwa wari wakoze impanuka, gusa simuzi, muyirangishe." Muri ako kanya polisi ihamagara iwabo w'umukobwa, babwira Dania ko imodoka yiwe iri kuri polisi. Dania yiruka ajya kuri polisi, wenda ko ashobora no kuhabona uwo mwana w'umuhungu Van, ariko ahageze abajije polisi, umupolisi aramubwira ati: "Ni umuhungu wayizanye ukiri mutoya, ariko yahise agenda, yavuze ngo tuguhamagare tuyigushyikirize." Nuko Dania agumya kubura Van gutyo. Dania afata imodoka yerekeza mu rugo, ageze mu rugo asanga Irene aramutegereje. Irene atangira kuvugisha Dania: "Dania, wamvugisha, kuki utanyumva, wanyumvishe?" Dania mu ijwi rituje aramubwira ati: "Ibyanjye nawe byararangiye, ihangane please, please abeg, mvira mu buzima, warampemukiye." Irene aramubwira ati: "Nanjye sinjye, urabizi ko ngukunda rwose, ntago nabikoze mbishaka, unyanze ntago." Dania aramureba aramubwira ati: "Ibyanjye nawe byararangiye, ni ukuri ntabwo icyo nshyize imbere ari urukundo rwacu." Irene asohoka ababaye arataha. Dania nawe akomeza kwibaza ibibazo byinshi byinshi cyane. Dania ava mu rugo ajya mu isoko gushopinga, maze Van nawe yari ari gufasha abantu kubakorera imodoka muri iryo soko. Nuko Van abona Dania, ariko amubonera kure, aramwihorera. Dania bari mu nzira imwe barenda guhura, ariko hahita haza inshuti ya Van ihita imusuhuza, bahita bongera barakata. Nuko agace kacu ka kabiri karangiye, ndabararitse mu gace ka gatatu gakurikira. Mbahaye ikaze, ndabararitse, muzabe muhari ejo ni saa 9. Ciao ciao.